ikaze mu makuru ku buryo burambuye muranayakurikira munyuze kuri Facebook aho mwandika mo Flash TV rwa ndetse no kuri website ya Flash aho mwandika Flash akadomo rwa mukajya handitse Flash TV live. Reka duhere mu makuru ajyanye n'ububanyi n'amahanga aho President Paul Kagame yakiriye mu biro bye Village Urugwiro mugenzi we wa Zambia Kahakayinde Chirema batangira uruzinduko rw'akazi rw'iminsi ibiri mu Rwanda. Bakuru b'ibihugu byombi bageranye ibiganiro byihariye byibanza nini ku mubano umaze gushinga imizi hagati y'u Rwanda na Zambia. President Chirema yageze mu mujyi wa Kigali kuri uyu wa kabiri ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali yakiriwe n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Professeur Nshuti Manase aho yita uyu President Chirema akaba ari mu Rwanda aho yitabiriye inama y'ihuriro ku ikoranabuhanga rikoreshwa mu mabanki n'ibigo by'imari yiswe Inclusive Fintech Forum. Inama ikaba igamije kurebera hamwe icyakorwa mu kwimakaza ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu kugeza serivisi z'imari ku batuye Afrika yatangiye kuri uyu munsi aho yitabiriwe n'abarenga ibihumbi bibiri yateguwe n'igicumbi mpuzamahanga cya serivisi z'imari n'amabanki cya Kigali kufatanye n'ikigo Erevandi kigikora ibijyanye n'ikoranabuhanga rikoreshwa mu mabanki n'ibigo by'imari cyashinzwe na Banki Nkuru ya Singapore. Usibye inama ya Inclusive Fintech Forum President Chirema bikaba biteganyijwe ko mu ruzinduko rwe azanasura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi aho azunamira inzira karengane ziharuhukiye. Dukomeje n'andi makuru. Reka tubabwire ko u Rwanda rwagaragaje ko rukora byinshi kugira ngo uburenganzira bw'umpunzi rwakiriye bwubahirizwe ariko runasaba amahanga gushyira imbaraga mu kugarura amahoro mu bihugu birimo intambara kugira ngo icyatumye izi mpunzi zihunga kiveho zibashe gutahuka mu bihugu byazo. Ibi u Rwanda rukaba rwabitangaje ubwo rwifatanyaga n'isi kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'impunzi. Ibindi reka tubibaze Daniel Hakizimana. Bamwe mu Barundi n'abakongomani baba mu Rwanda nk'impunzi bagaragaza ko nubwo ubuzima bw'ubuhunzi butoroshye ariko u Rwanda rwakoze byinshi bishoboka kugira ngo babeho bumva batekanye kandi bafite uburenganzira busesuye. Bo akazi ngora dukora by'uturima tw'ikikoni ku masa ku maparcelle duturiye kindi tugakora uno bukorikori bwo mu makarto mbogamizi ukumva ubuzima bw'impunzi bwa ubuzima babu buciriritse navuga naho ngaho abatera nkunga batacyo baba batakoze urabona kugaburira abantu batari guko inactive. Dukora ubugare buvuye mu myumbati ariko tutabicishije mu mafu n'ubugari buryoshye cyane buzwi cyane mu Burundi no muri Congo ufise ubwisanzure busakaye kabisa. Itumaze igihe kinini imyaka irindwi hafi imyaka umunani turayirangije turi hano. Ni ukuvuga iyo tugiye mu bikorwa bitandukanye umuvuzi w'ingoma arashobora gushika muhira karo nka icyo yifashisha. Areta Rwagasore uyobora ikigo inkomoko gitera inkunga ba rwiyemezamirimo agaragaza kunyurwa n'uburyo imishinga y'iterambere yakozwe n'impunzi bigaragara kuri ku rwego rushimishije. Very excited to be supporting entrepreneurs in the refugee in the five refugees camp in Rwanda. Biratunyura gufasha imishinga ya ba rwiyemezamirimo bo mu nkambi eshanu z'impunzi. Tunashima ko igenda igera ku rwego rwiza binyuze mu bufasha tubaha. Ubwo u Rwanda rwifatanyaga n'isi mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'impunzi, Madame Ahisatu Ndiaye Dieng uhagarariye mu Rwanda ishami rya Roni ryita ku mpunzi yavuze ko ubu bashyize imbaraga mu gufasha impunzi kwigira kubera ko inkunga zibagenerwa zitangwa n'imiryango nterankunga zigenda zigabanuka. Donc ce que nous faisons particulièrement dans le cadre du Rwanda c'est les réfugiés. Icyo dukora by'umwihariko nko mu Rwanda ni ukwita ku mpunzi zihamaze igihe kinini cyane nk'imyaka 20. Ubwo rero tubafasha kwigira ntibatungwe gusa n'inkunga z'abagira neza. Minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi Kayisire Marie Solange yagaragaje ku Rwanda ruzakomeza guharanira ko uburenganzira bw'impunzi rwakiriye bwubahirizwa hanashyirwaho amahirwe atuma zikora zigatera imbere. Icyakora yibukije amahanga ko ari na ngombwa kugarura amahoro mu bihugu birimo umutekano muke kugira ngo icyatumye impunzi zihunga kiveho zibashe gutahuka mu bihugu zikomokamo. Twiyemeje kubashyira mu baturage bacu, ni ukuvuga bariga baravuzwa
barakorana n'abandi bashobora gupiganwa imirimo n'abandi ndi gutaha ku bushake ni bimwe mu bisubizo birambye bigenerwa impunzi no mu mategeko ariko gutaha ku bushake biterwa ni igihugu wahunze umutekano uhari n'icyo wahahungaga iyo rero bibaye stabilize ushobora gutahuka ku bushake twabonye guverinoma y'abarundi yifuje yuko abaturage bayo batahuka ndetse ranabifasha turabaherekeza nubundi hari abarundi bagihari bataha buke buke buri wese mu gihe yumva yuko umutekano ufite turamufasha gatahuka dufite n'umubare munini w'abanyekongo nabizo ni ibiganiro bihari turizera yuko bizanyuramo nabwo umutekano waboneka bagatanga tariki ya 20 Kamena buri mwaka isi yizihiza umunsi mpuzamahanga w'impunzi ibihugu bicumbikiye impunzi byibukijwe kuziha uburenganzira busesuye nk'ubw'abanyagihugu uyu munsi usanze u Rwanda rucumbikiye impunzi n'abasaba ubuhungiro barenga 130,000 Dininyeri Hakizimana Flash TV Teogene Nshimiyimana twerekeje mu butabera aho agiye kutubwira ko mu rubanza ruregwamo uvuga ko ari umunyapolitiki Hakizimana Abdul Rashid uregwa ibyaha bitandukanye birimo no guhakana genocide rwasubitswe kuko umunyamategeko we yikuye mu rubanza kuko hari ibyo batumvikanyeho Rashid yateranye amagambo n'abacamanza tubyumve mu nkuru irambuye Niba mu rukiko bakurikiza amategeko mfitanye ikibazo n'abacamanza. Ayo ni amagambo ya Bwana Hakizimana Abdul Rashid yabwiraga urukiko. Rashid, hari imyitwarire ufite uyikomeje urukiko rutazihanganira. Uyu munsi dushobora kuba twabyihanganiye ariko siko bizahora. Kuvuga ibigambo bidafututse, sibyo. Iba ariko sibyo ubyemeza ahubwo ni umucamanza twani muhima warukuye inteko iburanisha Hakizimana Abdul Rashid. Hakizimana Abdul Rashid yazanwe mu rukiko arinzwe n'abacungagereza bane n'amapingu yari yambaye cyakora imbere n'inyuma ye hari abacungagereza babiri muri bo bafite imbunda ukuri inteko iburanisha yabanje kuvuga ko ari ibyo Rashid atahuzaga n'umwunganizi we Maitre Matimbanu Baruto byanatumye iburanisha riheruka risubikwa umucamanza atumwa avoka wawe yikuye mu rubanza kuko ari ibyo mutumvikanyeho Rashid ayo makuru yaze mu gisubizo cya Rashid na wati ayo makuru si nyazi nyumviyaha. Rashid yakomeje abwira urukiko ko afite ikibazo gikomeye kugira ngo abone ubutabera afite ibibazo bitandukanye kandi yaje mu rukiko azi ko afite umwunganizi yanamwishyuye. Rashid ati ndagira ngo mbabwire uburyo mfunzemo. Umucamanza bamuciye mu ijambo ati hano turi mu rukiko dukurikiza amategeko. Niba ugiye kuvuga ibibazo ufite uriburanira cyangwa uzashaka undi mwunganizi. Rashid na wati niba mukurikiza amategeko mfitanye ikibazo n'abacamanza namwe se nje hano ku rukiko kane nje kuburana urukiko rubisibuka ku mpamvu nazi umucamanza ati Rashid ufite uburenganzira bwo kugira gereza ukajya kuri sisteme ihuza ababuranyi byose biba birimo Rashid arakaye na wati nje nakura na buhanga ngira mureke kandi kunira ubwoba umucamanza ati Rashid niba utazi ibyo amategeko ateganya ubazi uriburanira cyangwa uzashaka undi mwavoka Rashid na wati nje naje nzi ko mfite umwavoka naramwishyuye ibyuko yikuye mu rubanza mbyumviye aha kuvuga ko nje nawe tutumvikanye sibyo kuko yanzaniye imyanzuro ndayikosora niyagarutse ashobora kuba yaratinye urubanza rwanjye Maitre Matimbanu Baruto wunganira Abdul Hakizimana Rashid yandikiye urukiko avuga ko Rashid hari ibyo batumvikanyeho harimo nuko ari imyanzuro atashyize muri sisiteme kandi yari yabimubwiye akazayishyiriramo bityo naho yahira mwunganira atemera gushyira imyanzuro muri sisiteme gusa Abdul Rashid Hakizimana we nabikozwa yemeza ko mwavuka Matimbano ashobora kuba yaratinye urubanza naho ibyo kutumvikana byo bitabaye umucamanza yabwiye Abdul Rashid Hakizimana ko afite ikibazo gikomeye ati wa mugabo we hano ni mu rukiko kuko ndabona no mu buhanganye nabo natwe turimo ukamera nk'uhanganye n'isi yose yutunganiwe nakindi uvuga kireka niba wiburanira ubushinjacyaha buravuga kuregwa Hakizimana Abdul Rashid akwiye kuburana yunganiwe ari uburenganzira bwe bityo urukiko rukwiye kumuha igihe akazashaka umwunganizi umucamanza yabwiye Hakizimana Abdul Rashid ko ari imyitwarire urukiko rutazihanganira ati uyu munsi dushobora kubyihanganira ariko siko bizahora kuvuga ibigambo bidafututse sibyo umucamanza yongeyeho ko nibitaba ibyo bazafata ibyemezo nk'abacamanza gusa urukiko rwafashe umwanzuro wo guhigira Rashid Hakizimana Abdul ngo azavugane n'umwunganizi we niba ngombwa abe yanashaka undi
Hakuzimana Abdul Rashid wamenyekanye cyane ku mbuga nkoranyambaga nka YouTube avuka mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ariko ibyaha bitandukanye birimo guhakana genocide, gupfobya genocide, gutangaza amakuru y'ibihuha no gukura amacakubiri. Mu bihe bitandukanye yakunze kumvikana avuga ko ari umunyapolitiki wigenga. Niba nagihindutse iburanisha rizasubukurwa tariki ya 20 z'ukwa 7 uyu mwaka. Tuje nshimimana, Inyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Twerekeze mu burasirazuba bw'u Rwanda ko hari abayobozi b'imidugudu mu karere ka Nyagatare batewe impungenge no kuba aka karere karagabanyije umubare w'abaturage kishyuriraga ubwisungane bwo kwivuza, bityo bakavuga ko bishobora kugabanya ababutangaga. Akarere ka Nyagatare busanzwe kishyuriraga abaturage 2021 babarurirwaga mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, ubu kakaba kazishyurira abagera ku 3 gusa. Kwigira Isa arakomeza. Imibare y'ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB yerekana ko akarere ka Nyagatare kaza ku mwanya wa nyuma mu bwitabire bwo gutanga mitiweli do sante n'impuza ndengo ya 81 n'ibice 4%. Meya w'aka karere Gasana Steven asanga byaraterwaga n'ubukangurambaga buke. Ari abantu batuye Nyagatare, abantu bagenda biyumvika ku mpamvu zitandukanye za zumvikana umuntu afite impamvu yumvikana. Noneho twagendera ku byiciro by'ubudehe tukisanga hari abantu benshi batuye hano Nyagatare ko tutimuye icyiciro cyabo cy'ubudehe. Ikindi ni uko tutakoraga neza ubukangurambaga. Twakora ubukangurambaga muri rusange kuganiriza abaturage. Akarere ka Nyagatare kishyuriraga abaturage ubwisungane bwo kwivuza bagera ku 2021 bo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe. Ubu karabagabanyije kagiye kwishyurira abagera mu 300,000 gusa. Aya ni amakuru yateye impungenge bamwe mu bakuru b'imidugudu bakiyamenya. Bagaragaza ko imibare y'abatangaga ubwisungane mu kwivuza ishobora kugabanyuka, ahanini barabishingira ko muri aka karere barumbije kubera ibura ry'imvura. Pfa ashobora kuzakora mu nkokora gahunda ya mituweli cyane cyane kuri abo ngabo, kuko abandi bo barashoje. Abandi bo barashoje ni cyane cyane kuri abo ngabo batishoboye bari mu cyiciro cya mbere bazi ko bazarihirwa. None ubu ngubu imyaka bari bahinze irapfuye, burani yatahinze byoroshye kugira ngo musabire inkunga handi ku wundi muntu wejeje. None uyu munsi imyaka irapfuye, ni ikibazo nyine kiba gihari, ariko ni ikibazo cya rusange, ntabwo ari ikibazo cy'umuntu ku giti cye. Iyo ngiye urumva ko abenshi bakuraga muri iyo myaka, kandi n'abo bantu bakoraga muri cross border nabo ubwabo bari basanzwe bafite ishyirahamwe bishyizemo ryo guhinga ibigori imyaka runaka, none bararumbishe. Ndumva rero hagati aho ngaho uvuga ngo na leta ishobora kubanza ikareba igerageza ese aba bantu mu mirimo twabahaye muri ya mafaranga babonye hari abizigamye. Ikintu kibera byo ni ikiza, kuko abantu bari bizeye ko bahinze, ariko izuba ryavuye ryishe imyaka pe kagiye kuba inzara. Cyo ni ikibazo nacyo gitembogamizi rero ubwo twese twibazaho kireto afite uko yifite n'ubundi, ariko umuntu ucungana n'ubuhinzi bwe n'isuka iyo mpamvu yakenera kuba yagirwa inama zindi cyangwa akaba yafashwa mu zindi zira. Meya w'akarere ka Nyagatare Gasana Steven amara impungenge aba bayobozi, agasobanura ko ubwisungane buzishyurwa. Ingamba dufata rero ntabwo zireba abishyurirwaga n'abishyurira ubungubu, ni ingamba z'irusange. Ariko ubungubu ingamba twafashe ni yayindi yo gushyiraho ibi bina bya mituweli ku rwego rw'isibo. Ubu rero aho tubitangira ibyo ngibyo ari ukwimura abantu tuzana ibyiciro byabo hano Nyagatare, ari ugukora ubwo bukangurambaga bugendeye ku isibo. Turimo turabona imibare imigenda imeze neza. Imibare iheruka ya RSSB yerekana ko impuzandengo y'abaturage bose bishyuwe mitiweli ingana na 89.2%. Intara y'Iburasirazuba niyo ya nyuma, ikagira n'akarere ka nyuma ariko Nyagatare kari gafite abangana na 84.75%. Ekwigira Isa, Flash TV. Namakuru ya Flash TV mukomeje gukurikira, mushobora no kuyakurikira munyuze kuri Facebook aho mwandika mu Flash TV Rwa, mukanadukurikira kuri website ya flash.rw, mukajya handitse Flash TV Live.
Reka dukomereze aya makuru mu burezi aho umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'uburezi ushinzwe ikoranabuhanga imyuga n'ubumenyi ngiro avuga ko nubwo umubare w'abarangiza imyuga uri ku kigero gishimishije ariko ngo abihangira imirimo nyuma yo kurangiza baracyari bake ari nayo mpamvu hagiye kureba icyakorwa umuhoza honore aratubwira inkuru irambuye Ndatimana Emmanuel ni umwe mu banyeshuri biga mu ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro rya IPRC Musanze. Emmanuel kugeza ubu wiga mu mwaka wa gatatu mu gashami k'ubwubatsi avuga ko nyuma yo kuyoboka ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro amaze kumenya udushya two mu myubakire tutari dusanzwe. Uburyo bw'imyubakire ni uburyo bwo gutaka inkuta dukoresheje ibitekerezo biri mu bantu. Ubusanzwe inkuta si igitangaza ariko uburyo tuzitaka dukoresheje ibitekerezo abantu bifuza ko tubashyiriraho nibyo bitandukanye. Nkuru ni urukuta ariko rugaragaza nanone Afurika nka kimwe mu bintu mu mugabane dutuyeho ushobora gukora n'indi migabane nanone irimo isi yose uru rukuta rugaragaza Afurika ariko nanone rukarushaho kugaragaza imico y'ibihugu kuko nk'icyo urukuta rugaragaza ni ishusho y'inzovu inzovu akaba ari imico ikunze kugirwa n'Abanyanamibia cyangwa se na zimwe mu nyamaswa natwe nk'u Rwanda dufite bikaba byose ari ibitekerezo bibasha kugaragarira mu buryo dushushanya inkuta ku buryo mu mazu atandukanye abadukeneye twabibakorera ibitekerezo byabo bafite tukabigaragaza dukoresheje umwuga wacu w'ubwubatsi. Usibye Ndatimana we kimwe na bagenzi be biga mu gashami k'ubwubatsi muri IPRC Musanze n'abandi banyeshuri biga mu mashami agiye atandukanye muri iri shuri bavuga ko kwiga imyuga n'ubumenyingiro byabahumuye amaso banahanga udushya bashingiye ku byo bize. Ni umushinga ufata umugano ukawubyaza umusaruro hanyuma noneho tugakoramo ibikoresho bigiye bitandukanye dukoresha mu bwubatsi ibyo dukoresha mu rugo n'ibindi bigiye bitandukanye by'umwihariko dukoresha mu bwubatsi. Mu gikorwa cy'imurikabikorwa muri IPRC Musanze ndetse no guhemba abanyeshuri batsinze neza mu bizamini bya leta hakiyongeraho no guhemba abarimu b'intangarugero ndetse no gushimira abafatanyabikorwa b'iri shuri injiniya Bayisenga Emile umuyobozi wa IPRC Musanze avuga ko usibye kwigishiriza umunyeshuri ku mfashanyigisho zifatika banabigisha uburyo bwo gucuruza ibyo bakora. Dufite ibikoresho byiza bihagije abanyeshuri bacu biga neza urebye no kujya mu nganda zindi no kugira gusanga bamenye uburyo izo nganda zikorana n'abakiriya. Ubundi mu bijyanye na food processing turihagije ku bikoresho ariko umunyeshuri wacu nubwo yaba yihagije ku bikoresho akenera no kujya mu ruganda kugira ngo amenye n'izindi processes z'ubucuruzi kuko ntabwo twigisha umuntu gusa uzaproducinga twigisha n'umuntu uzacuruza uzabasha kuvugana n'abantu. Umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'uburezi ushinzwe ikoranabuhanga imyuga n'ubumenyingiro Irere Claudette avuga ko nubwo umubare w'abarangiza imyuga n'ubumenyingiro ugenda wiyongera ngo bagerageza kwihangira imirimo baracyari bake ari nayo mpamvu nka ministeri bagiye gushyira imbaraga muri iyi ngingo yo kwihangira imirimo. Ibiriko nubwo biri ukunguko umubare muto w'abihangiye imirimo ndetse bamwe twababonye hano ufasha n'abandi koko kubona imirimo rero biduha icyizere. Biduha icyizere ko noneho nidushyira imbaraga muri ayo masomo mvuze bizatuma noneho tubona benshi batarangiza kwiga hano ngo bajye nabo gushaka akazi ahubwo icyo baba bakeneye rimwe na rimwe tutanafite cyangwa se tudafite gihagije ari igishoro aho ngaho noneho akaba ari umuntu ashobora gushyira imbaraga. Muri rusange abanyeshuri barangije imyuga n'ubumenyingiro mu ishuri rya IPRC Musanze bafashwa kubona imenyerezwa mwuga ndetse bamwe bakanaboneramo akazi. Ku rundi ruhande bagerageje guhanga udushya no kwihangira imirimo baraherekezwa mu mushinga wabo bakoze kugeza ushinze imizi. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Dusoreje amakuru twe twabateguriye, njye wabagezagaho nitwa Dosi Jeanne Gisele, mukomeze mugire ibihe byiza.